Blog Talk Radio. radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement bugira i Washington DC dufite saa 9 z'amanywa n'iminota nako ni zuzuye rwose saa 9 z'amanywa zuzuye isaha zi Washington DC tukagena saa 3 z'ijoro zuzuye isaha zi Brussels ni Kigali. Uno munsi turi ku gatandatu tariki ya 3 ukwakira mwaka wa 2020 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye ino nyito affaire Rusesabagina Kagame aragera ikirenge mu cya Kadafi. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe nkaba mbashuhuje, muri kumwe kandi na Sixbert Musangamfura. Ngira ngo mfungure mikro ndamuruze muri studio, reka nze mufungure mikro bityo nawe abasuhuze tubone gutangira ikiganiro. Sixbert muvandimwe, ikiganiro nduba twagitangirana no kugira ngo nawe usuhuze abari batwumva mikro yafunguye rero. Urahora komeye bwana Joseph Ngarambe, uranyumva neza? Uracyahumeka? Ndakumva neza cyane rwose, ndakumva neza. Ya meze neza, komera. Urakoze kandi bageze mwebwe ntiyagarutse ko twe twayigarutse aho ngaho nyine iwabo wayo cyane kurusha ahandi mu Burayi, aho ngaho mwifashe mute n'imbeho? Ikirere kiriho kirahindagurika cyane ku buryo mu by'ukuri ntabwo harakonja mu buryo bufatika. Nka nijoro yenda biramanuka bikagera nko muri za 5, ariko rero ku manywa birazamuka bikagera muri za 16 hafi 20. Ni ukuvuga ko bitarakomera hano, ariko mu kwezi kuri imbere nyine buriya bizaba bikaze. Ndumva bijya kumera kimwe na hano. Aha nsubiremo mbwira ko iwanyu rwose ni ku muhero. Uburayi bwose burakonje, ariko iyo bigeze aho ngaho iwanyu nyine niho iwabo w'imbeho, niho reference. Hano ni mu mpinga y'isi. Hano ni mu mpinga y'isi koko harakonja cyane. Iyo ari igihe cy'imbeho harakonja pe. Yego, tuba tugira ngo dusangize urubyiruko, cyane urubyiruko uko amahanga ateye. Ntabwo Burayi bwose buteye kimwe, ni nk'uko abanyaburayi nabo bavuga ngo Afurika hari n'igihugu kimwe, ugasanga baribeshya. N'Uburayi nabwo buri kwinshi haba mu ndimi haba mu miterere. Nibyo nyine tuba tugira ngo dukomozeho, bityo abantu cyane abatoya b'abanyarwanda bazajya bagerageza kujya kureba ayo mahanga yose, barigirebe n'ukuntu babibyaza umusaruro. Nagira ngo rero natinze mu usuhuze vuba abari watwumva none dutangiye ikiganiro. Urakoze cyane kuri iki kiganiro wateguye ndetse n'iyi nyito ikomeye cyane. Ndagira ngo nsuhuze abaduteze amatwi, mpereye ku barwanashyaka b'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ndasuhuza kandi n'abanyarwanda bose n'abanyarwandakazi kimwe n'abandi bose bavuga ikinyarwanda. Ndanasuhuza ndetse by'umwihariko n'abandi bantu baharanira impinduka mu Rwanda, abantu bose bakora uko bashoboye kugira ngo ingoma y'igitugu iri mu Rwanda iveho, tugire igihugu twisanzuramo twese, abanyarwanda twese nta vangura. Ndumva mwasubirana mikoro. Murakoze. Ndagushimiye cyane. Tutangire kino kiganiro twise mbisubiremo affaire Rusesabagina Kagame aragera ikirenge mu cya Kadafi. Kuri iyo titre, kuri iyo nyito twongeyeho ko gutoteza abatavuga rumwe n'ingoma ya FPRDMI Kagame mu gihugu no hanze ntibizabuza iyo ngoma guhirima. Nibyo rero tugiye kwerekana muri kino kiganiro. Tugiye kuvuga ko nyine iterabwoba rya FPRDMI, kwerekana ko iterabwoba rya FPRDMI ikomeje kwishimira ridakanga impirimbanyi,
n'ubwo bwose kuko harimo ibintu bibabaje byinshi. Kuri iyi minsi rero nta kintu kuri iyi si rero nta kintu kitagira iherezo. Hari ababona muri iyi minsi leta ya FPRDM Kagame yica, itoteza, ishimuta, igambanira, ihimbira ibyaha batavuga rumwe nayo mu gihugu no hanze, bakabibonamo gutsinda mpaga. Nyuma y'ishimutwa ry'impirimbanyi Paul Rusesabagina, FPRDM Kagame yishongoye mu magambo asa nagira ati dufite imbaraga, nimuyoboka mugakoma yombi, tuzabaha amahoro hamwe n'abanyu, ariko nimukomeza gupinga tuzabarimburana n'abanyu n'inshuti zanyu aho muzaba muri hose ku isi. Iryo vogonyo ako kanyaro n'agasomborotso birishishikariza bivuze nabe reka nsubiremo. Iryo vogonyo ako kanyaro n'agasomborotso birishingikiriza ku kibaba ingoma y'igitugu ikingiwe na bamatsi ibihugu kubera inyungu zabo mu Rwanda no mu karere. Ni nk'ibyabaye mbese mu gihe cya Perezida Gaddafi wa Libya, ubwo inzego z'iperereza za Amerika n'Ubwongereza zamufashaga guhiga no kwica abamurwanya kugira ngo izo nzego zikaba zari zishishikajwe n'inyungu z'ibihugu byazo. Izo nzego nyine zafashaga Gaddafi, inzego z'ibyo bihugu maze kuvuga ibihugu by'Ubwongereza n'Amerika. Nta muntu warwanyaga igitugu cya Gaddafi utarashimuswe. Nta muntu warwanyaga igitugu cya Gaddafi mbisubiremo utarashimuswe, haba muri Amerika, mu Bwongereza, mu Bushinwa, mu bihugu by'Abarabu n'ahandi. Igihugu cya Turukiya, urugero rwa kabiri turi butange, igihugu cya Turukiya nacyo abazungu bamatse ibihugu bagifashe gushimuta muri Kenya uwitwa Abdullah Öcalan akaba yarahagarariye uburenganzira bwa bene wabo bitwa abakurude. Turukiya yohereje indege yamukuye ku kibuga Jomo Kenyatta International Airport kiri Nairobi, ajyanwa mu menyo ya rubamba. Abari babugufi benshi bo muri FPRDM Kagame bakomeje rero kugaragaza ibyishimo kumwe mu barwanya igitugu cya Kagame bwana Paul Rusesabagina yashimuswe nyuma y'iyicwa n'ishimutwa ry'abandi banyarwanda barwanya ingoma motozi ya FPRDM Kagame. Ariko rero ayo siyo mahoro u Rwanda rukeneye, kandi nta ngoma itagira iherezo. Bazakomeza bahige badukuremo abandi, ariko ntibizababuza guhirima, ntibizababuza ko iyo ngoma ya FPRDM izahirima, kandi ibimenyetso byose biragaragara. Sixbert rero iki kiganiro twagiteguye gutyo tugira ngo duhumurize abantu cyane cyane banyotewe impinduka mu Rwanda, tubabwira yuko nubwo iryo shimutwa rya Rusesabagina ryiyongere ku ishimutwa ry'abandi benshi n'iyicwa ry'abandi benshi nk'uko twabivuze muri ino ncamake, nubwo ibyo byose bije byiyungikanya, abantu batagomba gucika intege kuko rwose ibimenyetso byose biragaragaza yuko ingoma izahirima, igomba guhirima, kandi rero hari abataracitse intege bakomeje urugamba mu buryo butoroshye, birumvikana, kubera abo bose ibyo bihugu bigendera ku nyungu zabyo bikibagirwa indangagaciro bihora byagiye birimba imyaka n'indi abantu bayemera. Ibyo byose rero turabireba tukavuga ko bibabaje cyane, ko bidukereza mu rugamba rwacu, ariko ko nta gucika intege kandi ko intsinzi tuzayigeraho. Ijambo ni ryawe Sixbert, kugira ngo tugiye icyo tuvuga kuri Rusesabagina. Ndumva twahera mu kumuvuga mu magambo make. Rusesabagina ni umuntu abanyarwanda benshi bazi. Paul Rusesabagina niwe twatanze urugero, niyo nkuru igezweho muri kino gihe. Ni umuntu abanyarwanda benshi bazi. Paul Rusesabagina bamuzi cyane cyane kuvaho
hasohokeye filime yitwa Hotel Rwanda. Hotel nyine yagaragazaga ubutwari yagize muri 1994 ubwo abantu bagera ku 1,200 bose nta n'umwe wishwe, abahungiye muri iyo hoteli yari ayoboye Hotel de Mille Collines, abantu benshi barayizi, bakayihungiramo bakavamo rwose, Loni ikaza kubatabara n'amahanga n'abandi, nta n'umwe ugize icyaba, ibintu by'ibitangaza mu by'ukuri. Urebye ukuntu abanyarwanda bagiye bicwa ku bwinshi, abiganjemo abatutsi ariko n'abahutu batavuga rumwe na MNDCD. Paul Rusesabagina ufite imyaka 66 muri kino gihe yaje nyuma y'iyo filime Hotel Rwanda yasohotse, yaje no guhabwa umudari ukomeye, umudari w'ikirenga rwose uhabwa abantu b'abasivile muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uhabwa na Perezida Bush. Byaje kubabaza cyane leta ya FPRDMA, yabanje kwishimira iyo sinema, ariko nyuma Rusesabagina yanze nyine kuza kuyoboka ingoma y'impotozi ya FPRDMA Kagame, batangira no kumurwanya no kuvuga ko iyo filime ubwayo ivuga ntaho bihuriye n'ukuri, banamuteza n'abantu ubundi yafashije, abantu yafata nk'abavandimwe nyine nk'uko basanzwe bahumanya imibano y'abantu. Aha twavuga nka Dr Nyamirimo Odeta wafashijwe cyane n'umugabo we n'umuryango bafashwe cyane na Rusesabagina, ariko bakaba bafatiye ya mbere mu kubeshya rwose, kandi ku gikorwa we n'abakoreye harimo abandi bagiye bizana wenda cyangwa bazanwa n'abandi muri Mirikora, niko bo yashyizeho imbaraga ze, ubushobozi bwe bwose n'amafaranga kugira ngo ajye kubazana. Ibyo byose rero bikaba bigaragaza imikorere y'ingoma mbi ya FPRDMA. Ikindi umuntu yavuga kuri Paul Rusesabagina ni uko nyuma yaho yagiye yerekana nyine uko leta ya FPRDMA irwanira nako irenganya abanyarwanda, uko yisha abanyarwanda, uko ikomeje kubacupiza, uko ikomeje guhonyora uburenganzira bwabo. Abivuga henshi, dore ko yari afite nyine umuntu ufite igihembo nk'icyo ngicyo yagize n'ikindi cyitwa cya fondasiyo yitwa Lantos y'abayahudi, aho naho mbere yo kukibona yarwanyijwe cyane na FPRDMA Kagame, ariko bikanga ikiganiro nako igihembo akakibona, umudari akawubona. Ibyo byose rero bikaba byaramuhaye uburyo bukomeye cyane bwo kubasha kuvuga, gutanga ibitekerezo bye, akabitangira ahantu hakomeye. Ibyakomeje kurakaza nyine FPRDMA ikagenda imwandagaza imubeshyera ibintu binyuranye, kugeza ubwo ejo bundi yitwaje yamushimuse, kamushimuta ahangaha yamwerekanye i Kigali. FPRDMA yamwerekanye i Kigali, ngo ni polisi nako yitwa RIB, ariko kuri twe ni FPRDMA yamwerekanye i Kigali imbere y'itangazamakuru ku itariki ya 31 Kanama umwaka wa 2020, no kuva kwashize ukwezi, gasobanura ko ngo bamufatiye ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali, ngo ariho bamufatiye ahageze ngo yizanye, ariko babeshya. Ariko tukaba tuzi yuko amakuru menshi tugira akaba yerekana ko yafatiwe Dubai, aho yaje kureba abantu, tugenda tumenya ngo amazina yabo, ariko tutaramenya neza ibikorwa by'ubugambanyi bakoranye na Kigali. Noneho akajya mu ndege, uko yayigiyemo nabyo ntawe urabimenya neza. Indege ya Bombardier, indege ya kompanyi ikodesha n'indege za Kagame, bigaragaza neza nyine ko harimo akagambane kenshi cyane. Ibyo bikaba byarakozwe imbere gato akigera Dubai, ubwo bamwerekanye amaze nk'iminsi 4 gusa, yari mu ruzinduko i Dubai, umuryango warageze aho ngaho ukamuburira irengero. Nibyo rero umuntu yabavuze, niba hari icyo nibagiwe Sixbert wacyongeraho. Noneho rero turebe niba koko uko FPR yishimira gukomeza guhemukira abanyarwanda, kugirira nabi abanyarwanda, niba koko izabikuramo umugisha. Hanagira ngo niba unkundiye Sixbert nshyiremo akaudio gatoya, akaudio kaho nyine Kagame
mu karere ka Burera ahahoze hitwa Ruhengeri. Yari yasuye ako karere aho ku itariki ya 8 z'ukwa gatanu umwaka wa 2019 yavuze ko n'abari mu mahanga ngo tuzabazana, ariko abwira nyine abo ngaho nyine mu Ruhengeri mu karere ka Burera ati rwose n'abari mu mahanga tuzabazana. N'ejo ubundi yarongeye abisubiramo, harimo abavuga ngo si amajwi ngo ni tekinike, ariko ibyo byose ni FPRDMA yabisubiyemo n'ejo ubundi. Ariko icyo tugiye kumvisha abari batwumva ni iyo disikuru yo ku itariki ya 8 z'ukwa gatanu 2019 aho nyine mu karere ka Burera yavuze yatanze uwo mugambi we mubisha wo guhiga wo kuba ko n'abanyarwanda n'abari kure azabazana. Reka mbanze gashyiraho noneho ubone gufata ijambo 6. Ndavuga baba turimo baba barahandi, abahandi nabo tubageraho, tuzabageraho. Abahandi baba hanze y'igihugu bara bashaka guhungabanya umutekano wacu, ni ukubiha igihe gusa. Bamwe baratwizanira, icyo kibazo tukagikemura, hari abandi tuzazana batarizana. Niho mvugira ko umutekano ni ku neza mbere na mbere. Buryo bundi ni ku ngufu kandi turazifite. N'aba bose mujya mwumva bari ku maradiyo, ku interineti n'izindi bari aho bavuga ubusa, bariya ntibazi ibyo bavuga, ntabwo bazi icyo bakinisha. Biriya nyine barabivuga nk'umuntu waba uri muri Amerika, uri mu South Africa, uri mu Bufaransa, ukibwira ngo uri kure, nyine ari kure kuko ntawe uhuriye n'umuriro. Ariko umunsi begereye umuriro uzabotsa. Ibyo bari bakwiye kuba babizi, ari bo, ari n'abandi, ari n'ababashyigikiye, bazi ko hano batahakinira. Nabo mujya n'abashaka kubajyamo bagashaka kubakoresha bagira bate, mujye mubabwira ko barakinisha umuriro uzabotsa. Urumva rero ibikorwa by'ubugome, inshuti muduteze amatwi, murumva ibikorwa by'ubugome yari ariho avugira mu Ruhengeri mu karere ka Burera. Ariho abibwira abaturage, nyine abaturage nabo yiciye imyaka n'imyaka, ariko bakamukomera amashyi nyine mu rwego rwo kwigura. Ahangaha nyine nibyo tugiye kuganiraho gatoya. Icyo nibagiye kuri Paul Rusesabagina nuko nyuma nyine yaje no gukora Hotel Rwanda Paul Rusesabagina fondation yitwa ityo, agakora n'ishyaka ryitwa PDR Humure, ishyaka ryaje gufatanya n'ayandi mashyaka nka CND ubwiyunge yaba Wilson yategeka bikabyara MRCD ubumwe, ndetse na RRM y'abasankara. Hakaza kwiyongeraho na RDR Rwanda nziza ya Rwanda rwiza cyangwa Rwanda nziza ya Faustin Twagiramungu. Ariko nyuma hakazamo no kuzamwa amacakubiri, bikaba biraho, ariko sibyo twagambiriye kuganiraho no munsi. Uwo rero Rusesabagina niwe bariho bashinja ibyaha byinshi, harimo n'iby'iterabwoba, bamubunza hirya no hino, nyine bamukoze isoni bigaragara, nko kuvuga bati nk'aho Kagame yavuze mbese ati ibi nagiye mbabwira ati ni mu bireba, ati iki gihangange umuntu uvugwa n'isi yose, dore ayo ndiho mukorera. Ijambo ni ryawe 6B. Ndagushimiye Joseph Ngarambe ku iriburiro ry'iki kiganiro, ndetse no kuri aya majwi ya Kagame twibutsa mu by'ukuri iriya politiki yo gushimuta abo batavuga rumwe mu gihugu
benshi barishwe n'ubu barakicwa, batavuga rumwe nawe ntabwo twakwirirwa dutanga ingero kuko ni benshi cyane bishwe kandi n'ubu bakicwa, abandi baraburirwa irengero, barashimutwa bakaburirwa irengero, no hanze y'igihugu naho abatavuga rumwe na leta ya FPR-DMI Kagame baricwa. Hari nahera kuri nyakwigendera Seth Sendashonga wigeze no kuba umwe mu bikomerezwa mu bayobozi ba FPR inkotanyi mu gihe cy'intambara, na nyuma yayo akaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, akaza guhunga muri 1995. Ba FPR-DMI yashatse kumwica akimara guhunga, ku buryo muri 1996 baramurashe, Imana ikinga akaboko, ajya mu bitaro amara igihe ariko arakira. Ariko muri 1998 mu kwezi kwa gatanu baraje baramwica ku manywa y'ihangu, ndetse nyuma Perezida Kagame aza no kubyigamba mu byo yita ndumva ari umwiherero n'abayobozi, aho yavuze ati, aho yemeye mbese ku mugaragaro ko Sendashonga ari we wamwishe, kandi akamuziza ngo ibikorwa byo kuvugana n'igihugu n'abantu mu gihugu cya Uganda, akavuga ko mu by'ukuri yamujijije ibikorwa bya politiki. Icyo kintu yaracyemeye ku mugaragaro. Urundi rugero natanga n'urwa nyakwigendera Colonel Patrick Karegeya wiciwe muri Afurika y'Epfo, nawe nyuma yaho Kagame yarabyigambye mu byo bita ngo ni breakfast prayer, yarabyigambye nabwo aravuga ati ugambanira igihugu nyine arabiryozwa. Hari izindi ngero nyinshi umuntu yatanga, ariko icyo twavuzeho uyu munsi cyane n'ibira bya Rusesabagina. Nagira ngo nibutse ko Rusesabagina nanjye kuko muzi kuva muri za 1984 nakomeje kumumenya kuva icyo gihe, ariko yenda muri 1994 ubwo ni nka nyuma y'imyaka 10 nibwo yamenyekanye kurushaho, ubwo koko yakingiraga ikibaba abantu 1200 muri hoteli de Mille Collines i Kigali, akakira abariho bahigwa n'interahamwe, akabakira akabahisha uko ashoboye, intambara ikarinda irangira nta n'umwe atakaje, bose nk'uko bahahungiye bari amahoro. Ni umuntu kuko w'igihangange, kubera ko ibyo yakoze nta wundi muntu nanjye nzi wakoze nkabyo. Ariko noneho iyo umuntu areba ukuntu leta ya FPR-DMI iriho imugaragura mu byondo, ukuntu bamwita amazina yose bashatse, ukuntu bamufata bamuvuga uko bashaka, bigaragaza mu by'ukuri ko iriya leta, iriya ngoma ya FPR-DMI Kagame nta ireba inyungu zayo gusa, kuvuga ko ngo ireba inyungu z'abanyarwanda, baba abatutsi, baba abahutu, baba abatwa, ibyo ngibyo ni ukwibeshya cyane. Kuko iyo ibishyira imbere inyungu z'abaturage, inyungu z'abanyarwanda b'amoko yose, ntabwo umuntu nka Paul Rusesabagina n'amahanga yose yemera kandi amwemera, kubera ko yakurikiranye ibikorwa by'indahangarwa by'indashyikirwa yagezeho. Ntabwo umuntu nk'uriya baba bamucunda ikoba ngo bamugire kuriya kariya kageni. Rero bigaragaza ko iriya ngoma ikiyishishikaje ni inyungu zayo, nta kindi. Naho kuvuga rero ngo uyu yagiriye neza abanyarwanda bahigwaga muri jenoside yakorewe abatutsi, ntacyo bivuze rwose. Ahubwo usanga birirwa bigisha n'abantu bati mushakisha abari bari muri iyo hoteli barokotse, ahubwo bajye bavuga ko yabimaga ibiryo, uko yabakaga amafaranga, mbese ibintu byinshi cyane. Ugasanga kuko n'abantu bagerageza kuvuga bati twamuhaye amafaranga, twarishyuraga, twagize gute. Noneho wanareba mu by'ukuri abantu benshi bahahungiye, niyo wafata n'abari bakomeye muri bo, abari bashoboye kwishyura hoteli de Mille Collines igihe cy'amezi 3, ni bandi bari bashoboye kwishyura hoteli nk'igihe cy'amezi 3? Ntabo. No kuvuga rero none ugasangamo n'abantu mu by'ukuri i Kigali ndabizi ko abantu benshi babagaho nk'abari bafite uturimo twa leta, bahembwaga
udufaranga duke cyane ku buryo ari utuntu rwose twashiraga ako kanya. Ndanakeka ko icyumba cya hoteli de Mille Collines icyo gihe kigomba kuba cyararutaga umushahara mbese w'umukozi wa leta wo mu rwego ruciriritse. Icyumba kimwe ku ijoro rimwe cyarutaga uwo mushahara. Ukumva rero nk'umuntu wari umukozi wa leta wo mu rwego wenda ruciriritse cyangwa rwo hasi avuga ati twarishyuraga, noneho wabyumva nyine ukumva ko uwo muntu ibyo avuga ari ibyo yasabwe kuvuga, ari ibyo yigishijwe kuvuga, kugira ngo nawe ubwe aramuke, kubera ko abantu babaye babuke kabiri. Ikindi nziho Rusesabagina nanone mu Rwanda ni uko muri nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ikimara kurangira mu mpera z'uwo mwaka wa 1994, Rusesabagina nzi ko yahishe umunyamakuru witwaga Edouard Mutsinzi. Icyo gihe Mutsinzi yatangaje inyandiko mu kinyamakuru cye cyitwaga Le Messager Intumwa, aravuga ati FPR batubwiye imwe twari dutegereje ntabwo ariyo yaje, haje iyigishwaga na Kangura Yangeze. Anavuga yuko rwose anerekana ko Perezida Paul Kagame ko mu by'ukuri ingabo ze ko nta gitsura zishyiraho kugira ngo zireke kwica abaturage, zireke gusahura, zireke mbese guhonyora abantu, kubera ko ni ingabo kuko zitwaraga nk'ingabo zimaze gutsinda urugamba, zimaze kubohoza igihugu nk'uko zabivugaga, ariko mu kubohoza muri bwa buryo nk'uko ari nk'abantu bateye mu gihugu cy'amahanga bakakibohoza, bakagifata, bakagikoresha icyo bashaka. Ntabwo ubonaga ko icyo gihe abantu bitwaraga nk'abari mu gihugu cyabo bagomba gusigasira, bagasigasira inyungu z'umunyarwanda uwo ari we wese. Icyo gihe rero iyo nyandiko Mutsinzi Edouard yarayanditse, akimara kuyitangaza ubwo induru zaravuze, ndetse no mu nama y'abaminisitiri icyo kibazo cyavuzwemo, bavuga bati ni bande bafasha uriya muntu kwandika ziriya nyandiko. Uko biri kose rero Mutsinzi DMI ni ukuvuga iperereza rya gisirikare icyo gihe ryitwaga DMI, ubu numvise barahinduye izina ryayo ngo ni Defense Intelligence, ariko icyo gihe ari Directorate of Military Intelligence DMI. Noneho icyo gihe rero abantu muri DMI batangira kumuhiga, baramuhiga. Icyo gihe baramuhigaga aho avuye, bahagera bajya kumushakira ku icapiro rya Kigali aho yandikishaga, ubwo ryari icapiro ry'igihugu niho yari yarandikishije icyo kinyamakuru cye. Basanga arahavuye, baramukurikira kubera ko kugenda nta modoka yagiraga, nta kiyirwanagaho nyine. Ubwo bajya kumushakira aho atuye. Hagati aho biza kumenyekana ko ariho ahigwa. Noneho Mutsinzi agirwa inama yo kujya kwihisha, ajya kwihisha. Yabanje kwihisha kwa Bwana Seth Sendashonga, kuko yagiye yaravuga ati siko ndiho mpigwa, ngahigwa n'abantu bo muri DMI, mwasobanuriye iyi leta yanyu FPR DMI ko nta kibazo mfitanye nayo, ukamvugira kunzi ko ndi umuntu nanjye waharaniye ko ibintu bihinduka mu mahoro, ugasobanura ikibazo cyanjye, abantu ntibanyice nzize ubusa. Ubwo Sendashonga kuko icyo kibazo yaranakivuze, avuga yuko yumvise amakuru ko Mutsinzi ariho ahigwa, ati arahigirwa iki? Niba yanditse inyandiko nk'umunyamakuru, tukaba twaravuze ko tuje guharanira ko abanyarwanda bishyira bakizana, uwo muntu arahigwa kubera iki? Icyo gihe byumvikanye ko ntacyo azaba, ko bagomba kumureka nyine, mbese ko agomba kwikomereza ubuzima bwe. Ariko nanone abo badiyemaye bamushakaga ntabwo bari barigeze bava iwe, ku buryo Mutsinzi yarakenze, aratuma ngo bajye kureba, abatumye basanga bakihakambitse. Noneho Mutsinzi ahungira muri hoteli de Diplomate. Icyo gihe hoteli de Diplomate yayoborwaga na Rusesabagina, niho Rusesabagina yari ari. Nanjye icyo gihe Paul Rusesabagina twaravuganye kuri icyo kibazo cya Mutsinzi, kugira ngo mu by'ukuri abe amugumanye, noneho ibintu bihoshe, ikibazo cye kibanze kirangire. Mutsinzi yarahabaye kugeza ubwo nawe yagezeho ararambirwa, aravuga ati ariko ndiho ndatinya ubusa,
no ku gihe cya Habyarimana ntawanyishe kandi nahigwaga buri munsi ndatashye. Icyo gihe yaratashye kuri 29 z'ukwezi kwa mbere 1995. Icyo gihe Mutsinzi abantu badimaye baramaze iminsi bakambitse bahise bamufata. Mu by'ukuri bamukubita, bari bafite agafuni mu mutwe, ubundi baratemagura, bagenda bazi ko Mutsinzi yapfuye. Bari bazi ko yapfuye ubwo hari ku itariki 29 Mutarama muri 1995. Mutsinzi abantu bafata nyine icyo bitaga umurambo w'icyo gihe, bamujyana mu bitaro bya Kigali, basanga agihumeka atapfuye. Mutsinzi ubwo baza kumujyana i Nairobi, abantu bo mu muryango w'abibumbye, ingabo zabo zari zikiri mu Rwanda, bari bakihafite mbese abantu bafite ibyo bakoraga binyuranye mu gihugu. Noneho baramutwara muri kajugujugu bamujyana i Nairobi kuvurirwayo. Aravurwa. Mutsinzi aza kujya mu Bubiligi, ariko yaramugaye ku byo yatakaje bwinshi mu bushobozi bwe, harimo no kuvuga icyo gihe yari yabitakaje, no kuba yakoresha ingingo zimwe na zimwe yari yabitakaje, ku buryo rero yabaye ikimuga mbese mu buryo buhoraho. Ariko nagira ngo nibutse ko Mutsinzi hari iminsi yamaze ahishwe na bwana Paul Rusesabagina. Ni ukuvuga rero ko kiriya gikorwa cya Rusesabagina cyo gutabara abantu no guhisha abafite ibibazo ni igikorwa kimurimo, ni ikintu kimurimo, ku buryo iteka umuntu wamuhungiragaho yaramutabaraga, wamuhungiragaho yabaga agize mbese amahirwe akabona aho yegeka agasaya. Wari wavuze bwana Yosefu, wari wavuze ukuntu biriya Kagame akora ariho agera ikirenge mu cya nyakwigendera Colonel Gaddafi. Hari inyandiko yigeze gutangazwa nuko abantu batayitayeho cyane, ndavuga cyane cyane nk'abanyarwanda ntabwo twayitaye, ariko ubu ngubu ibyo turiho duhura nabyo biratuma dusubira kuri iyo nyandiko tukabona ko koko ibi bya Paul Rusesabagina bifitanye isano n'ibintu byatangajwe kiriya gihe. Nubwo ibyavugwaga kiriya gihe byavugwaga kuri Gaddafi wa Libya, ndaza kwerekana aho bihuriye n'ibyabaye kuri Paul Rusesabagina cyangwa no ku bandi banyarwanda bariho bahigwa ubu ngubu, bariho bahigwa hirya no hino, bicwa cyangwa se bagambanirwa ngo bafungwe cyangwa se bajyanwe mu Rwanda, nka kuriya Kagame yavugaga ati n'abandi bazisanga hano. Mu by'ukuri Kagame yavuga biriya ngo imbaraga barazifite, arabizi neza ko ndetse n'ubutegetsi bwe arabizi ko iyo ibihugu by'ibihanganye nka Amerika n'Abongereza bitamukingira ikibaba ngo bimufashe, ntabwo aba yarayoboye u Rwanda ngo aba akiruyobora nk'uko aruyobora. Bamuhaye uburyo bwo kugera kuri ubwo butegetsi, bamuha n'inkunga zihagije kugira ngo ubutegetsi bushinga imizi. Baranamwubaka, baranamwogeza hanze, bamugira nawe ikintu cy'igihangange, ku buryo rero iyo avuga ati imbaraga turazifite, imbaraga ni izo ngizo nyine z'uko bampatse ibihugu bamukingira ikibaba, ariko nawe akaba afite ibyo abakorera, kubera ko ntabwo bampatse ibihugu nk'uko tubazi. Niyo twajya nko ku bazungu mu buryo busanzwe, nta bintu bakora nta nyungu zabo zirimo. Ntabwo ibihugu by'abazungu bigira ibyo bikora byibagije inyungu z'ibihugu byabo. Ni ukuvuga rero ko ibyo byose bamukorera nawe bafite ibyo bamutuma nawe abakorera. Yenda nabyo sinzi nawe muri iki kiganiro tuza kubona umwanya wo kubigeraho, ariko ni byinshi. Hari nkabira byo muri Congo, ukuntu bamukoresheje akajya muri ya ntambara yakuyeho Mobutu, noneho ibirombe by'amabuye y'agaciro ndetse n'amasezerano yo kugira ngo ayo mabuye y'agaciro y'icyo gihugu, amabuye y'agaciro mu by'ukuri ya mbere ku isi, ajye mu maboko y'amasosiyete ava muri biriya bihugu by'ibihangange. Nyine byari byamufashije gufata ubutegetsi, byari bimufashije no kuyobora u Rwanda, ari nabyo bimuha nyine ubwo bushobozi bwo kugira ngo avuge ngo afite imbaraga, ngo ni igihangange ku isi. Murumva rero ko nk'izo ni inyungu zimwe, ariko hari n'izindi nyinshi cyane dushobora kuza kuvugaho cyangwa tuzavugaho n'ikindi gihe mu bindi biganiro. Aha rero aho mvuga nti iyo nyandiko yatangajwe muri The Guardian
yatangajwe bwa mbere ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 ukwezi k'Ugushyingo mu mwaka w'ibihumbi 2017. ni ukuvuga ko hashize mu by'ukuri imyaka 3. iyo nyandiko subirwamo cyangwa se kunozwa ku itariki ya mbere Ukuboza mu mwaka w'ibihumbi 2017. iyo nyandiko rero yavugaga ukuntu Ubwongereza bwakoreye Gaddafi umurimo w'umwanda, niko bawize n'umurimo w'umwanda, how Britain did Gaddafi's dirty work. Berekana ukuntu iperereza ry'Ubwongereza n'iperereza rya Amerika, iry'Ubwongereza n'iryo bita MI6 cyangwa iry'Abanyamerika rya CIA, ukuntu byafashije Gaddafi guhiga abamurwanya ku isi yose. Bamwe bicirwa hanze, abandi barabohwa bazanwa muri Libya baboshye, ndetse n'imiryango yabo barayizana, baza gushyirwa ku ngoyi rwose, ku ngoyi, ndetse n'indege zabazanaga, hari abo bazanaga bari ku ngoyi, babashyizemo n'ibintu by'ibiti babateye bari ku ngoyi, bazanywe n'Abongereza n'Abanyamerika, babatoratoye hirya no hino ku isi. Noneho n'abandi bantu bari mu dushyirahamwe cyangwa mu dushyaka twavuga ko duharanira demokarasi muri Libya, nk'ababaga mu Bwongereza, bashyirwa ku malisiti y'abantu bakora iterabwoba. Abo bantu barahigwa pe, barahigwa hasi no hejuru, babuzwa uburyo, abakoraga imirimo bayibakuraho, bamwe bafungirwa muri ibyo bihugu by'amahanga, abandi barindirwa mu ngo zabo ariho bafungiye mu ngo, abana bava mu mashuri. Mbese habaye ibintu by'agahomamunwa byakorerwaga abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Gaddafi muri Libya, aho bari baramuhungiye nyine mu mahanga. Kandi ibiramambu, ibyo bihugu byafashaga nyine, byicaga, byahonyoraga, barwanyaga Gaddafi mu mahanga. Ibyo bihugu nyuma y'imyaka mike nibyo byaje kuvuga bati uyu Gaddafi ni umunyagitugu, tumuhige, nta muntu w'umunyagitugu ku isi mubi nk'uyu nguyu. Baramuhiga mpaka bamwishe, bamukuraho. Igihugu cya Libya kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu ndumva kitarongera gusubirana agahenge. Ni igihugu cyashwanyutse mu by'ukuri ku buryo usanga kitarongera kugira leta imwe ihuje igihugu cyose kugeza ubu ngubu. Ni ukuvuga rero inyungu z'abazungu bari bafite icyo gihe harimo yuko cya gihugu cy'igihangange cyari gifite za peteroli n'ibindi, bagisenya, bakagisenya. Ndavuga muri icyo gihe bakoragaho Gaddafi, igihugu bakagisenya, mbese kikaba ari ikintu kiri aho gusa, kugira ngo ushaka kugira ibyo ajya kwivomerayo agenda avome. Nubwo nyine kenshi imibare y'abo bazungu ugeraho ugasanga hari igihe nayo ibituzuye, kuko kuva Libya yasenyuka nabo bahuye n'ibibazo binyuranye, cyane cyane ibibazo by'impunzi zatambukaga muri Libya zijya mu bihugu by'Uburayi. Ariko kiriya gihe mvuga ko Abongereza n'Abanyamerika bakoreye Gaddafi ibintu byinshi cyane, harimo n'icyo kintu cy'uko Gaddafi yasabwaga yuko amera nk'umuntu uri ku izamu rya Afurika, kugira ngo abantu b'Abanyafurika bashaka kunyura muri Libya bambukira mu bihugu byo mu Burayi abazitire, mbese ashyireho uruzitiro rukaze, kugira ngo hatagira umunyafurika w'impunzi ugerageza kujya mu Burayi aturutse muri Libya. Ndumva abantu barakurikiye nyuma y'aho Gaddafi aviriyeyo, ukuntu ahaviriyeho, aho yiciwe, ukuntu ibinyamakuru by'isi yose n'ibyo cyane cyane ibyo mu Burayi byatangaje ukuntu hari ibihumbi magana n'amagana by'Abanyafurika byambukaga inyanja ya Mediterane bigana mu bihugu byo mu Burayi, cyane cyane mu Butaliyani. Uretse ko hari na benshi bicirwaga muri iyo nyanja, ariko nyine Gaddafi mu byo yagombaga kwishyura ni nk'ibyo byo kugira ngo hatagira umunyafurika wambuka ajya mu Burayi. Kiriya gihe rero ibyo bigo by'iperereza by'Abanyamerika n'iby'Abongereza, icyo gihe mbese byari byatangiwe n'Abanyamerika babwira Abongereza bati ni ugukora uko dushoboye tugafasha Gaddafi kugira ngo adufashe kurwanya ibintu by'iterabwoba ku isi,
ubwo byabaye nyuma y'igihe ibyihebe byasenyaga za nzu zikomeye cyane mu mujyi wa New York muri Amerika, aho bishe abantu ibihumbi nka bingahe. Noneho bati kugira ngo Gaddafi adufashe mu kurwanya iterabwoba, tumukorere ibyo ashaka byose. Kimwe mu bimubaje ni abantu bamurwanya, abantu batavuga rumwe nawe muri politiki, abantu bashaka ko ibintu bihinduka muri Libya. Icyo ni kimwe mu bimubabaje cyane, tukimuhe nawe tumuhake ibyo dushaka. Icyo gihe bavuga ko hari delegation, ni ukuvuga mbese hari itsinda ry'abamaneko b'Abanyamerika ryari riyobowe n'uwitwa Kofa Black, wari ushinzwe ibyo kurwanya iby'iterabwoba ku isi. Icyo gihe niwe wagiye abonana n'Abongereza bo muri uriya mutwe w'iperereza ry'Abongereza MI6. Noneho bavuga ukuntu bagiye gufatanya kugira ngo bakorere Gaddafi ibyo ashaka byose. Ariko ubwo hari ibya Gaddafi n'ibyo byatangajwe, hari n'abandi banyagitugu bagiye bakorerwa byinshi cyane nk'ibyo kugira ngo nabo bagire ibyo bakorera biriya bihugu by'ibihangange. Ku buryo rero nk'abantu b'Abongereza barimo uwitwa Mark Allen, wari ushinzwe nawe ibyo kurwanya iterabwoba muri iriya perereza ry'Abongereza rya MI6, nawe yari muri ibyo bikorwa cyane. Ubwo rero biyemeza gufasha Gaddafi guhiga abatavuga rumwe nawe hirya no hino. Barabatoratora, bamwe baricwa, abandi barabohwa, bajyanwa baboshye muri Libya n'imiryango yabo. Bamwe Gaddafi abicira nyine muri Libya aho bamaze kubamushyikiriza, abandi baguma mu mabohero kugeza ubwo Gaddafi yavuyeho. Bamwe nibwo bavuye, ubwo amagereza yamenwaga nibwo bamwe bongeye kugera hanze. Ariko hagati aho ari abantu bakorera ibintu byicwa rubozo bikomeye cyane, ku buryo hari ababaga barataye mbese ibice bimwe by'imibiri yabo bitagikora, cyangwa se ugasanga hari n'abantu bahindutse n'abasazi, batakimeze nk'uko bari bameze imbere, barahungabanye cyane kubera ibikorwa bibi bakorewe muri gereza, cyangwa se bakorerwaga n'iryo perereza rya Gaddafi. Ariko bamaze guhambirwa bakajyanwa n'Abanyamerika n'Abongereza nyine bari muri ibyo bikorwa. Ibyo tinzeho kubera ko iyo urebye nk'ukuntu mu Rwanda, u Rwanda ni agahugu gato kari hariya, ariko gahabwa imfashanyo nyinshi cyane ziva mu mahanga. Noneho ugasanga igipande kimwe cy'izo mfashanyo kinakoreshwa muri ibyo bikorwa byo kugira ngo u Rwanda, mbese leta ya FPR-DMI Kagame, yubaka iperereza rihambaye hanze y'igihugu ryo kwirirwa rineka abantu bose batavuga rumwe na leta ya FPR-DMI. Ugasanga aho turi hose hari ingenza zituriho zitanga amakuru umunsi ku munsi. Ayo mafaranga akaba atangwa n'ibihugu by'abazungu n'ibihugu by'ibihangange. Noneho ugasanga nyine leta y'u Rwanda igenda igirana n'amasezerano ayibanga, n'andi yenda umuntu yavuga amasezerano ajya hanze akamenyekana, yo kugira ngo bamufashe guhiga abo batavuga rumwe, abarega iterabwoba, abarega jenoside, abarega ko bagiye bibye mu gihugu, arega ibintu bitandukanye harimo n'intambara n'ibindi umuntu atakwirirwa atindaho. Ugasanga rero imbaraga zijya aho ngaho, amafaranga akoreshwa muri ibyo ngibyo ntabwo ari amafaranga mu by'ukuri. U Rwanda ntirukize ku buryo rwagira ubwo bushobozi bwo kugira ngo bubone amafaranga yo guhemba intasi zikwiriye ku isi yose hirya no hino, cyangwa n'abo bantu birirwa bagenda hirya no hino bagenda bajya kugambanira abandi banyarwanda. Ntabwo u Rwanda rukize ku buryo rwabona amafaranga yo gukora ibyo, ariko atangwa n'ibyo bihangange kugira ngo nyine ibyo bikorwa, ndetse n'abantu bagashimutwa bakajyanwa hariya. Byarabaye n'uwareba hafi y'u Rwanda, byarabaye. Hari nk'abantu bagiye bapfa muri za Uganda barashimutwa bajyanwa mu Rwanda. Hari abantu bashimutiwe mu Burundi, hari abantu bashimutiwe muri Tanzania. Yenda Joseph nuza kubona akanya, nituba tugifite akanya, yenda watanga n'ingero, ndabizi ko ibintu bagiye bikurikirana. Hari abantu banashimutiwe cyangwa baniciwe no mu bindi bihugu. Hari abiciwe muri za Kenya, hari abashimutiwe muri Kenya,
hari abashimutiwe muri za Zambia, hari abiciwe muri za Malawi, za Zambia, za Mozambique, za Afurika y'Epfo, no hirya no hino ku isi hari aho bagiye bashimutira abantu cyangwa bakanabica. Noneho ugasanga n'ibyo bikorwa bya bihugu kubera ko hari inyungu bitegereje muri Kagame, bigatuma mbese ntibinatume akurikiranwa kuri ibyo bintu akora, ntabikurikiranweho, ndetse ugasanga rimwe na rimwe batanabivuga nk'ibya Paul Rusesabagina. Isi yaramuririmbye bati ni umuntu w'igihangange wakoze ibikorwa by'indashyikirwa ku isi, nta nubwo ari mu Rwanda gusa, ku isi. Agize atya arashimuswe. Bya bihangange bibeshya ngo birarengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu biraruca birarumira. Yego nk'abanyamerika baravuze bati turizera ko azahabwa ubutabera nyabwo, abandi benshi baricecekeye. Noneho ukareba uti no kuvuga ngo azahabwe ubutabera nyabwo, none se azabuhabwa nande? Azabuhabwa n'uwo yarwanyaga ku buryo bwa politiki? Nta butabera nyabwo azamuha. Aho kugira ngo bavuge bati uyu muntu mwamugejeje aho ngaho mute, nimubanze nimukurikiranweho icyo cyaha cy'ukuntu mwashimuse umuntu mukamugeza aho ngaho. Ikindi navuga ku bya Rusesabagina gituma mu by'ukuri umuntu abona ko ndumva hari n'abandi benshi bagiye babivuga, ariko yenda nanjye nakavuga ko yashimuswe. Yaburiye i Dubai ku itariki 27 za Kanama, hashira iminsi 4 nta makuru ye azwi, umuryango we waramubuze, n'abandi bose bakunda kumukurikira baramubuze. Itariki 31 Kanama nibwo ikigo kigenza ibyaha mu Rwanda cyitwa RIB cyamwerekanye yambaye amapingu, kiranavuga kiti twamuzanye mu buryo bw'ubufatanye n'inzego cyangwa se n'ibindi bihugu byo hanze, ubufatanye mpuzamahanga, niko bavuze. Ndetse banavuga ko ngo hari na manda yo kumuta muri yombi, ko nayo yakoreshejwe, mbese ko mu kubahiriza iyo manda, mbese icyo cyemezo cyo kumuta muri yombi cyangwa cyo kumushakisha, ko bagiranye ubufatanye n'inzego mpuzamahanga cyangwa se n'ibindi bihugu. Icyo ngicyo kikongera kikajya hahandi nka biriya turiho tuvuga byo muri Libya, ukuntu za MI6 za CIA zafashije Colonel Gaddafi, umunyagitugu Colonel Gaddafi, guhiga abamurwanyaga aho bari bari ku isi hose, bakabatoratora bakabamushyira akabacura bufuni na buhoro. Neza ibyo RIB yatangaje ati uyu muntu yaje hano kubera ubufatanye, nyine twamufashe kubera ubufatanye n'ibindi bihugu. Yego nyuma yaho gato Kagame yabaye nk'ubikosora ati uyu muntu yarizanye yenda yarashutswe, agenda hari ibyo akurikiye bindi atazi ko ari mu mutego, yisanga hano. Ariko nyuma yaho barongeye bavuga yuko nyine basa n'abemeza ko nubwo bagiye bivuguruza inshuro zingahe bati nta bandi twafatanije muri iki gikorwa, nitwe twakikoreye twenyine, birumvikana ko babafashije, yenda nabo bari bafite isoni cyangwa banavuga bati ntabwo ari byiza ko bizamenyekana ko twabigizemo uruhare, kubera ko biriya byaba ari abantu bafashije Gaddafi gushimuta bariya abantu muri iriya myaka, byagezeho barabikurikiranwaho, bamwe babikurikiranweho rwose, ku buryo n'imanza mu Bwongereza izo manza ziracyakomeza. Hari igihe ndetse mu bareze mu miryango yareze harimo abo igihugu cy'Ubwongereza cyahaye impozamarira z'amafaranga menshi kugira ngo bareke izo manza. Hari n'abandi bagikomeza izo manza kugeza n'ubu ngubu, kubera ko mu by'ukuri ibintu byabaye byaragahomamunwa. Ababigizemo uruhare rero bo muri MI6, abo ngabo kugeza n'ubu hari uburyo bariho bakurikiranwaho, ku buryo nk'abantu bishwe mu by'ukuri bashobora kuzaryozwa, mbese ku buryo abantu bashobora kuzabiryozwa. Niyo mpamvu rero no kuri biba bya Rusesabagina jyewe nemeza ko hagomba kuba impamvu ribi ibyo yavuze bagezeho bakabivuguruza, nuko bavuga bati ntabwo ari byiza ko amahanga cyangwa se ku isi yose yumva ko hari abanyamahanga bagize uruhare
muri iryo shimutwa. Ikindi rero navuga nacyo wavuze ko tuza kugeraho niba ntarambiranye, ni ukuntu ishimutwa rya Paul Rusesabagina rimeze neza neza nk'ishimutwa rya Abdullah Öcalan wo muri Turukiya, w'umukurde waharaniraga uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri Kurdistan, waharaniraga uburenganzira bw'abakurudi mu gihugu cya Turukiya. Abantu mu by'ukuri ni abantu babayeho nk'abacakara mu gihugu cyabo, abantu babayeho mbese nk'abaturage bacagase. Yaharaniraga ko abo bantu bagira ubwisanzure mu gihugu cyabo, byanaba ngombwa bakaba banagira igice cy'igihugu babamo bakahabwa n'ubwigenge, kubera ko abaturukiya bo mu yandi moko babatotezaga batabemera nk'abantu buzuye. Abo akavuga ati nimuduhe ubwigenge, nimuduhe uburenganzira bwacu nk'ubw'umuntu wese, nk'ubw'ikiremwamuntu cyose, cyangwa se mutureke twigenge. Umuntu nk'uwo ngubwo yarahizwe, aratotezwa ku isi, arahigwa cyane, Turukiya iramuhiga. Noneho Turukiya kumvikana n'ibihugu byakoranaga iti mudufashe guhiga uwo muntu, ibyo mushaka ko dukorana turabikora nta kibazo. Nguko uko Turukiya rero yagiye imuhiga, igihugu ahungiyemo ikaba yahageze, kugeza ubwo noneho Turukiya yaje gusaba inzego z'iperereza zo muri Isirayeli n'iz'Abanyamerika n'iz'Abongereza yifasha guhiga Abdullah Öcalan. Öcalan ubwo ahungira mu Bugereki. Mu Bugereki birasakuza cyane, bati ni mu muduhe. Noneho Ubugereki buza gusanga aho kugira ngo buzarwane na Turukiya bapfuye Öcalan, bamuha inama y'uko areba ahandi ahungira. Noneho ubwo mu gihe bagishakisha ibihugu yahungiramo, ariko banashaka kugira ngo bavuye aho ngaho, aza gushukwa, bati byiza yenda waba ugiye nko muri Afurika ntawe uzakomeza kukwitaho, ibihugu byo muri Afurika ntawe ubitindaho, buriya ntawe uzagukurikirana, iyo ngiyo bazaba bakuretse hagati aho tube tugushakira ubuhungiro bufatika muri kimwe mu bihugu byo mu Burayi. Ariko ubwo agenda anashakisha ubuhungiro muri Afurika y'Epfo, ariko akavuga ati mbe ndi nko muri Kenya, ntegereze yuko haba ari muri Afurika y'Epfo, haba ari mu Buholandi cyangwa haba ari n'ahandi mbona ubuhungiro nyabwo, noneho nkagenda. Ubwo aragenda ajya muri Kenya, ubwo hari muri 1999, noneho ahungira, ahita ajya muri ambasade y'Ubugereki, noneho abahunga, ariko induru zirakomeza ziravuga, biza kumenyekana, abo batasi bose bamugendagaho bamuhigaga baza kuvumbura ko Öcalan ari muri Kenya. Noneho ku itariki 2 Gashyantare 1999, ubwo nibwo Öcalan yafatiwe i Nairobi, ariko ubwo nabwo baramushutse, bamubwira ko ava muri ambasade akajya muri Hotel Boulevard, ubwo ni Boulevard Hotel y'i Nairobi. Noneho ngo akaza kuhava ajya ku kibuga cy'indege cya JKA, kuba Jomo Kenyatta International Airport, akahava ajyana n'indege imujyana mu Buholandi, ngo aho yari agiye guhabwa ubuhungiro. None ariko ubwo bakaba bamubeshye, bamushutse, aragenda ageze ku kibuga cya JKA, ahita ajya, bahita bamushyira mu ndege nka biriya bya private jet, iyo ngo yari Falcon jet. Iyo Falcon jet ni bayimushyizemo nyine, ihita imujyana mbese muri Turukiya. Akimara kuyigeramo, yakiriwe n'intasi za Turukiya, zihita zimubwira ziti ubu ngubu ubuzima bwa mbese urugendo rwawe rurangiriye aha ngaha, tugiye muri Turukiya, intambara yawe yo guharanira yuko intambara yo guharanira uburenganzira bw'abakurude irangiriye aha ngaha, uri mu maboko yacu, uri mu menyo ya rubamba, byarangiriye aha ngaha. Nguko uko Öcalan bamujyanye, ku buryo rero ku buryo na Rusesabagina uko yageze i Kigali nawe nuko
kuko nawe aravuga ati nagiye kubona mbona nkikijwe n'abakuru b'ingabo n'abategetsi bo mu Rwanda, ndi mu Rwanda, barambwira nyine bati wageze mu rwakubyaye, ugiye kubazwa, ufite ibyo ubazwa ahangaha. na Ocalani rero icyo gihe amaze kugera ku kibuga cy'indege, yinjiye muri iyo ndege, ba maneko bo muri Turukiya baramubwiye bati you've come to the end of the road, we are going to Turkey, ngo umuhanda wawe cyangwa inzira yawe y'ubuzima yarangiye, ubu ngubu tugiye muri Turukiya. Ngibyo ibyo nasobanuraga kuri iki ngiki, nerekana ukuntu ibihugu bikomeye ku isi, ibihugu inzego z'amaperereza zikomeye ku isi zigenda zifasha abantu b'abanyagitugu gushimuta, gutoteza, kwica no kugirira nabi abantu batavuga rumwe n'ingoma z'igitugu. Ibyo bihugu biba bifiteho inyungu, ibyo bihugu biba mbese bifite ibyo biriho bikoresha izo ngoma z'igitugu, noneho bikafasha abo banyagitugu, mbese bikabafasha gushimuta no gutoteza no kugirira nabi abatavuga rumwe nabo. Nagira ngo Bwana Zifunga Ngarambe usubirane ijambo, ndizera ko ukinyumva, ndagira ngo usubirane ijambo hanyuma uvuze kuri ibi dukomeze ikiganiro. Urakoze cyane rwose, ubivuze neza, ubisobanuye neza. Imyifatire y'ibihugu yazabambatse ibihugu, bya bihugu nyine by'ibihangange byirirwa bitobanga ibihugu bitaragira amajyambere ahagije, by'umwihariko ibihugu by'iwacu muri Afurika, ukuntu nyine barenga ku ndangagaciro bahora baririmba kuva kera mu myaka batwigisha mu mashuri, dore ko ari nabo bategekaga amashuri twizemo, bavuga bati demokarasi ni nziza, bati kuhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni ibintu bibi cyane, ni ibintu turwanya. Ariko abaharanira ko uburenganzira bw'ikiremwamuntu busugira bugasagamba, ugasanga barabahonyoye, bafatanyije ku nyungu zabo nk'uko babivuze, bafatanyije n'umunyagitugu nyine Kabutinda aho ngaho watanze urugero rwa Kadafi, yarazwi cyane, ariko naho ngaho muri Turukiya ni uko nabo bafite ibyaha, kandi rero si bashya mu byaha. Iyo ufashe Turukiya, hari jenoside yakorewe abanyarumeniya yakozwe n'abo ngabo, n'ubu baracyayihakana, ukabona n'ubwo amahanga yose agenda yemera, Uburayi burayemera, Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahora babipfa, ariko ngo no kuvuga ko jenoside y'abanyarumeniya imaze imyaka irenga 7, ngo ntawe ugomba kuyivuga, ngo bashwana nyine inyungu zahagwa, bahora muri iyo ntambara. Bityo rero nabo bari mu gitugu, kandi banahakana za leta ziba zifite za jenoside zakoze nk'iy'abanyarumeniya, uretse n'uko kugira n'abakwiride n'uwo cyane wavuze. Ariko izo nyungu nyine z'ayo mahanga zikigenda nyine zituma ayo mahanga, ibyo bihugu bikomeye byibagirwa, bikandagira, bihonyora indangagaciro zabyo. Ahangaha rero wavuze icyo turo twifashisha ni impapuro zabaye dekarasifiye, ni ukuvuga ko ni impapuro ziba ari impapuro z'ibanga nyine z'izo nzego z'iperereza, ariko mu bihugu nyine bishyira imbere demokarasi, izo mpapuro zigezwa aho ngaho zigashyira ahagaragara neza ko izo mpapuro nyine zashyizwe ahagaragara. Noneho ibinyamakuru bikomeye, sinibuka niba ikinyamakuru nyine turiho tukoresha wakivuze, ni ikinyamakuru The Guardian cyo mu Bwongereza, cyanditswe ku itariki ya 9 z'ukwa 11 2017, hashize imyaka 3 rwose igiye kuzura. Icyo kinyamakuru nyine titre yerekanye, vuga mu Cyongereza cyanjye, mvuga uko nshoboye, How Britain Did Gaddafi's Dirty Work, ukuntu Ubwongereza bwakoreye Gaddafi imirimo iteye ishozi. Niba nasemuye neza uri bumfashe, kuko uzi neza Icyongereza cyane. Nibyo bisemuye neza, wabivuze neza nta kibazo. Yego, nari nabisobanuye, ariko nawe ubivuze neza. Okay.
mbivuze rero ntuza n'itariki y'iyo article ya The Guardian kugira ngo abashaka kuyisoma ko ni ndende cyane harimo n'ibindi byinshi bakuramo tutari washe kuvuga muri kino kiganiro. Abo rero n'abongereza bavuga gusa rero tuze no ku Bafaransa gatoya nabyo wabivuze, ariko reka nze ntanga amatariki gatoya wabisobanuye rwose neza cyane, reka nze ngo ufashe gakeya cyane nkoresha amatariki. Wavuze uti nyuma y'iterwa rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine bashatse kuvuga ati Gaddafi nubwo ari mubi cyane, nubwo ari umurozi mu barozi mu byerekeye indangagaciro tugenderaho, reka tumukorere amabi yifuza. Ariya mabi nyine wasobanuye, reka tumukorere amabi yifuza, dutoteze abahiga nyine tumufashe nawe azadufashe kugira ngo abandi babi aribo ba Al-Qaeda nabo tubashe kubatsinda. Dore ko iyo nyine nk'uko wabisobanuye byari byabaye muri za tanta ni muri bya bitero byari byagabwe i New York aho ari ku itariki ya 11 z'ukwa 9 2001, tariki za 11 z'ukwa 9 2001, aho nyine bateye New York amazu azwi cyane akomeye, cyane cyane muri quartier ya Manhattan na Arlington na Shanksville. Ayo mazu nyine bakabomora cyane ikintu cyari gikomeye cyane cyari kizwi cyane cy'amazu maremare cyari kiri mu cyitwa bitaga World Trade Center. Aho rero ibyihebe byaragiye bisenya ayo mazu n'indege mu masaha atagera no kuri 2 bari bamaze gusenya ayo mazu yombi. Amazu bavuga ko ari amazu y'impanga, barayasenya, hagwamo abantu bagera ku 2977, no kuva hafi 3000 bagwamo. Byabaye ibintu bikomeye cyane. Abanyamerika nyine bavuga ati twaterwa koko mu mutima wacu wa New York, mu mutima wacu wa business, mu mutima w'ubukungu bwacu wa New York. Bati nyine abari babateye nyine bari bazi igari byo, bari bazi n'ukuntu biri babaze. Bamaze rero kubona bibagoye bati twitabaze Gaddafi. Wabivuze neza, Gaddafi baramwitabaza nyine bamukorera ibyo ngibyo wavuze, ariko nagira ngo nkongereho akantu kuko barakorana bose. Mu mwaka wa 2007 Sarkozy nawe yagize gutya rwose, ahamagara Gaddafi ati ngwino udusure hano mu Bufaransa, ahantu yari amaze imyaka 34 adakandagiza ikirenge, nyine bamufata nk'umunyabibembe, adakandagiza ikirenge nyine nk'umuntu uje gukora visite officielle, uje nyine gusura igihugu ku mugaragaro nyine ku buryo bw'ubutumire. Yari amaze imyaka 34. Gaddafi rero muri uko kunezerwa cyane muri 2007, mu mpera za 2007, mu kwezi kwa 12 2007, mu kwezi kwa 12 yaraje azana n'icyokere cyinshi yarazwiho nyine cyane. Araza ashinga ihema ry'ababeduin, nyine ihema ry'abantu akomokamo b'ababeduin, arishinga mu busitani bwa Hotel Marigny, iruhande rwa Elysée. Ndetse benshi baravuga bati ni muri Elysée imbere kuko ni nkabyo, kabone nubwo byari mu busitani bwa Hotel Marigny nyine iruhande rwa Elysée, ariko baravuze bati ni muri Elysée imbere, mu ngoro ya demokarasi. Bahazanye umuntu nka Gaddafi, abantu benshi barashakuje, ariko muri izo za business nyine ziteye ishozi, ziteye isesemi, Sarkozy araza ati ngwino Gaddafi rwose, ngwino karibu. Arazashinga iryo hema muri ubwo busitani. Birasakuza ariko nyine biraba. Gusa rero nk'uko wanavuze uti bampatse ibihugu nyine baba bari mu nyungu zabo, amaherezo ntibakurebera izuba nibwo baba bagiye bakwagaza. Aha nakwibutsa yuko mu kwezi kwa hari mu kwezi kwa 10 ku itariki 20 mu mujyi wa Sirte muri Libya, iwabo rwose hakomoka Gaddafi, ku itariki 20 z'ukwa 10 2011, Ubufaransa, Amerika, Ubwongereza
bafashe indege bajya kubombarida Kadafi bibutse ku nyungu zabo, naho bibutse ko ngo ari umunyagitugu, ari umuntu ngo ubangamiye abanyaribiya. Haratanga amatariki 2001 bagize ingorane za Al-Qaeda bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Noneho abongereza nyine n'abanyamerika bajya gukora Kadafi wa murimo nyine uteye isesemi nyine, nk'uko nyine kiriya kinyamakuru The Guardian kivuze, nk'uko nawe nabisubiyemo. 2007 mu mpera zabo Sarkozy nawe ati nahatanzwe, ati Kadafi ngwino rwose udusure, nubwo twari tumaze imyaka 34 tukunena. Araje ashinze amahema cyane, induru ziravuze nyine, akoze ibyokere. 2011 baramuhitanya abo ngabo, hashize imyaka 4 gusa ashinze iryo hema 6B. Ibyo nibyo nashaka kongeraho gatoya, nshyiraho amatariki turebe ukuntu nyine ibyo bihugu izo ndangagaciro bavuga batazubahiriza. Twabigabonye henshi cyane mu byatubaye muri ya myaka za 1994, ariko ubu ngubu birigaragaza cyane. Aha rero umuntu akaba yavuga atese nk'uko bamwe babivuga, mbaze igisobanuro nzi neza kuri bugitange. Harimo abavuga batese bate ko ayo mahanga nyine, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abongereza, Abafaransa, ko bose ubu ngubu babogamiye kuri Kagame, tubaye abande. Ikibazo rero, ese kwaba ari ukuyamanika cyangwa kwaba ari ukuvuga uti intambara cyari yose kandi Kagame azatsindwa? Nicyo nagira ngo nkubaze, tugana no ku musozo kuko tumaze isaha irenga iminota 6. Ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Ngarambe, ubisesenguye neza, uranyujuje hariya. Utese ko abantu bavuga bati ko Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa, hari n'ibindi bihugu by'ibihangange bibogamiye kuri Kagame, tubaye abandi. Ni ukuyamanika tukayoboka, tugapfukamira umunyagitugu kugeza ku iherezo, cyangwa bizagenda bite? Sinabo gusa, hari akaganiro nigeze kubona kuri YouTube kakozwe n'umunyamakuru ukunze kugaragara cyane muri iyi minsi witwa Gatanazi sinibutse irindi rye, ariko afite televiziyo yitwa ngo Real Talk, kubanza iri kuri interineti. Uwo Gatanazi yavuganaga n'abanyamakuru bo mu Rwanda, n'abanyamakuru bariya b'ibyamamare nyine ba FRDMI. Abo banyamakuru nyine bavuga ukuntu mu rwego rwa diplomasi ukuntu Kagame yatsinze, bavuga bati perezida w'Ubushinwa yanyuze aha, w'Ubuhinde yanyuze aha ngaha, bakavuga ko na Lavrov, umuntu w'igihanganye nyine mu Burusiya ubanye n'amahanga, ko nawe yanyuze mu Rwanda. Bakavuga ukuntu muri Amerika n'ahandi ari nk'ibi rwose. Bavuga bati mu rwego rwa diplomasi dufite intambwe nini cyane twateye imbere. Koko nabo nubwo atari ibyo bindi yenda aho handi batahakoze, ariko icyumvikana ni uko bavuga bati mu byerekeranye n'amahanga ntawatuvuga dufite intambwe nini cyane. Kandi koko n'ibyo batavuga yenda batanavuga kubera ko byaba biri barwanije n'inyungu nyine za leta yabo, kuko nabo abo bose ni abarwanashyaka, nako ni abanyamuryango ba FPR Inkotanyi. Nubwo ari abanyamakuru ariko n'abanyamuryango wa FPR Inkotanyi ntabwo bamena amata nyine banywa. Birumvikana ko Kagame kuba atarigeze anakurikiranwa, cyangwa se no kuba uwishe Habyarimana wahanuye indege yarimo Habyarimana ari byo byabaye imbarutso ya jenoside, ko bitarigeze bikurikiranwa amahanga akabyihorera, bakabyihorera pe. Kimwe n'iriya mapping report bariya abantu biciwe muri Congo, aho bavuga ko hanakozwe jenoside yakorewe abahutu bahungiye muri Congo. Kuba biriya bintu bitarakurikiranwe ngo bihabwe imbaraga byagombaga guhabwa, bihabwa agaciro byagombaga guhabwa, birumvikana koko ko Kagame abyitwaza akavuga ati icyo nakora cyose isi yakwirebera hirya. Bityo koko aranabikoresha kuko azi ko
wa mugani afite ibyo akorera ibihangange nabyo bikamukingira ikibaba, bikamuha uburyo bwo gutegeka, bikamuha buri cyose akeneye, noneho nawe akumva ko ashobora gukora icyo ashaka. Kandi koko iyo umuntu anabirebye, ndacyasubiza icyo kibazo cyawe, ni nk'hariya iyo abazungu babonye igisare kizabafasha gusenya ibihugu bya Afurika, mbese hakaza akajagari mu bihugu, iyo babonye igisare kizabafasha ibyo ngibyo, umuntu umwe, abantu 10, 20, 30 baharanira uburenganzira bwa muntu cyangwa se barwanya ubwo butegetsi, abo bantu ntacyo babwiye ibyo bihangange, kuko byo byaba ibihangange biteye bite, byabeshya ko biharanira demokarasi cyangwa n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ikintu cya mbere na mbere bishaka ni inyungu z'ibihugu byabo, ni inyungu z'ibihugu byabo, nta kindi. Igihe rero inyungu z'ibihugu byabo zisugira zigasagamba, icyo gihe rwose umunyagitugu ushobora kugira atya akagenda akacura bufuni na buhoro abaturage be n'abandi bamwegeraho mu karere, nta kintu rwose biba bibabwiye, igihe cyose inyungu zabo zisugira zigasagamba. Urugero nigeze kuvugaho gato, reba nka cya Kongo, ni igihugu mbese kirimo amabuye y'agaciro akomeye ku isi, banavuga ko aricyo cya mbere gifite umutungo kamere nk'uwo nguwo ku isi, nicyo cya mbere. Kongo iramutse igize ubutegetsi bukomeye bufatika burengera inyungu z'igihugu, bukura akajagari mu gihugu, bugashyiraho inzira imwe yumvikana y'ukuntu umutungo w'igihugu uzajya ukoreshwa kugira ngo uzanire inyungu ab'igihugu, bya bihugu byazaga bikivomera uko bishaka, byaba bihombye. Hari uvuga ati ariko se aba bazungu ko bavuga ko baharanira uburenganzira bwa muntu, ni gute wavuga yuko ari abantu bakora gutyo bakemera ko abantu bagirirwa nabi ariko bakabona iyo mitungo bashaka? Bati yenda sura kabije. Ntabwo nkabije, uwavuga atyo ni umuntu yibagirwa ko abo bazungu ari bejo bundi bari mu bucuruzi bw'abirabura, ari abacakara nyine, bakaza bagafata bagahiga abirabura, bakabapakira mu mato bakabajyana muri za Amerika n'ahandi hose, ari abacakara, bagashyiraho amasoko yo gucuruza abirabura, nyine ari abacakara. Urwaye bakamwica bakajugunya, ufite intege nke bakica bakajugunya, n'ufite imbaraga bazacuruza nk'abacuruza amafarasi, mbese azajya yiruka agira ati ufite imbaraga zo gukora mu mirima y'abazungu, mbese mu bikingi byabo, ufite izo mbaraga akagurishwa ku giciro cyiza. Abo ngabo nibo babikoraga ejo bundi. Nyuma yaho abazungu nibo baje gukoroniza Afurika, baraza bakoroniza ibihugu, babigira uturima twabo, ndetse bakajya bavoma ibyo bihugu, bashyiraho inzira zo kuvoma bajyana iwabo. Kuvuga rero ko n'ubu ngubu kuba iyo nyota bari bafite yo kuza gusahura yarangiye, uwabivuga yaba yibeshye, kubera ko ibyo bihugu byateye imbere, ibintu byagezeho kugira ngo bikomeze gusugira no gusagamba, ni uko ibyo bihugu bikomeza kubona ubwo bukungu butari iwabyo, ni uko ubwo bukungu bukomeza kuza kugira ngo ubwo bukungu buzane amafaranga yo kugira ngo bya bihugu ubukungu bwabyo nyine bukomeze butere imbere, abantu babyo bakomeze babone imirimo, abantu babyo bagomba kugira uburyo bunganirwa na za leta, cyangwa na leta zikomeze zikora ibikorwa byo guteza imbere ibihugu byabo, mbese ibikorwa by'amajyambere. Ni ngombwa rero ko ibyo bihugu bijya kuvoma aho ibyo ngibyo biri. Iyo bagize Imana bakabona umuntu w'igisare ubafasha kubigeraho, uwo muntu rwose kuvuga ngo mu gihugu cyarakandagira akagira atarica ruboza abantu, barabyihorera. Ariko nanone icyagaragaye ni uko abo bose ibyo bihugu birabakoresha, bikagera ubwo bijugunya. Ni nk'izo ngero watanze za ba Kadafi, ukuntu Kadafi nyine Abongereza n'Abanyamerika twahoze tuvuga ukuntu aribo bamufashije guhiga batavuga rumwe nawe ku isi hirya no hino, ariko baramuhindutse. Abongereza, Abanyamerika ndetse n'Abafaransa baba ari bo baza kumuhiga mpaka apfuye. Noneho abantu yari afungiye mu magereza, abantu yari yaracuze bufuni na buhoro abarokotse, nibo bahaye igihugu ngo bakiyobore, n'ubwo nabo bagize ingorane nyine, kubera ko kugira ngo n'ubundi abantu bafashwe n'amahanga gutyo, n'ayo mahanga yabafashije nta nubwo nayo afite inyungu z'uko
hajyaho ubutegetsi bufatika, ubutegetsi bumwe. Ayo mahanga afite inyungu z'uko hahora akajagari, kubera ko ako kajagari kazatuma icyo ayo mahanga azakenera aho ngaho akigeraho. Ntabwo rwose nk'ibyo bihugu bikeneye inyungu zabyo, ntabwo nk'igihugu nka za Libya, za Congo, ntabwo ayo mahanga afite inyungu z'uko ibyo bihugu bigira amahoro n'umutekano. Iyo hari akajagari nibyo byiza kuri bo. Hanyuma noneho n'ahantu bateza intambara hirya no hino, umuntu nka Kagame baramubwira bati ohereza abasirikari bajye kubungabunga umutekano hariya, tuzabahemba, hanyuma kandi n'ubuhangange bwawe buzakomeza bwamamare. Bityo agakomeza kubona ayo madolari. Noneho n'ibyo bihugu nabyo biti turiho turaharanira amahoro ku isi, turiho turarengera amahoro hirya no hino. Ariko za nyungu zabo hari aho zigera bakabona ko za nyungu zabo yenda bashobora kubona uzirengera neza kurusha uwo nguwo, cyangwa se bakanasanga n'ibyo bakoranye nawe bimaze kuba byinshi cyane ku buryo baba bakeneye ko ava mu nzira akagenda. Nibyo byarabaye no muri za Iraq, ubwo uriya Saddam Hussein nawe bari baramuretse rwose, bamurwanyaga mu gihugu babacura bufuni na buhoro. Bya bindi bavuga ati uyu ni umuntu mubi cyane, yishe abantu, yatoteje igihugu cye, yashyize ku ngoyi, ntabwo babeshyaga. Ariko bari baramuretse arabikora, ndetse baranabimufasha kuko hari ibyo yarabamariye, hari ibyo bafashaga. Nyuma yaho ndetse baranamubwira bati, baranamuritse atera no muri za Kuwait, ajya muri Kuwait arahatera, ariko mu by'ukuri bagira ngo igihe bateguraga amahindura ngo ubone n'impamvu zituma baza kumuhonda, aho bagiye kumucoca, byatumye nyine utwo turere twose batwinjiramo, baravuga bati ni twebwe tugaruye umutekano muri aka gace, iki gihugu aka gace tuzakagumamo, ku buryo mu by'ukuri abanyamerika bari muri kariya gace ni benshi cyane kurusha bigeze bahaba igihe cyose muri iyi myaka nka 40 ishize. Ubu ni benshi cyane mu karere. Bityo amasoko ya peteroli, amasoko y'ibindi byose bafitemo inyungu hariya, ugasanga amasosiyete y'abanyamerika, ay'abongereza, ugasanga amasosiyete ahakomeye cyane, kuva nyine aho bamariye kugira gukuraho Saddam Hussein. Ibyo rero abanyagitugu bose bakoranye n'ibyo bihugu, tujye mu karere k'iwacu tuvuge nka Mobutu, bose abakoranye nawe bageraho bakabarekura. Nka Mobutu nawe yakoranye cyane n'abanyamerika, yakoranye cyane nabo mu nyungu zabo, ariko aho bamurekeye imbwa zaramushotse. Abantu baturuka hirya no hino, mu ariruka burana, mbese aburi yajya kugeza ubwo nyine yaje gupfira, ndumva yarapfiriye muri Maroc. Bikaba rero ibyo mu Rwanda uwakeka ko bizaba ibyo mu Cyongereza exception cyangwa se exception mu Gifaransa, ko ibyo mu Rwanda bitazamera mbese kurangira kwa Kagame, kurangiza kuzanyurana no kurangiza kwa biriya bari abanyagitugu bandi bagiye batoneshwa na bampatse ibihugu, uwavuga ko atari ko bizagenda yaba yibeshya. Nawe niko bizagenda, ku buryo n'abantu birirwa bamwogagiza kuri ibi byose akora, uko acura bufuni na buhora abanyarwanda, uko avuga ati abo bose batamvuga neza, baharanira guhindura ibintu mu gihugu, nzabamara, nzabashimuta aho bari, nzabazana hano. Abamuha amashyi yabivuze. Ngira ngo bya jambo bigeze gushyiramo dutangira kino kiganiro, wumvaga avuga ati n'abariya aho bari mu mahanga tuzabageraho, tubageraho, tuzabazana. Wumvaga ko bamuhaga amashyi y'urufaya. Birumvikana ariya amashyi y'urufaya ntabwo ari ukuvuga ko abo bantu mu by'ukuri bishimiye ko nyine uwo muntu aho yavuze amahoro, aho yavuze ati abo bose tuzavugana dushakira amahoro igihugu cyacu, we akavuga ati nzabazana ku neza cyangwa ku mbaraga, bakamuha amashyi. Birumvikana ko nabo barigura batamuhaye amashyi, baravuga ati uyu muntu ni kirimbuzi, niba avuga ati nzabikora kandi koko arabikora, nihagira uvuga ko ntatanze amashyi nanjye nzarimbuka. Kandi na biriya abantu batabaza amahanga ngo habaye ihohoterwa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, abantu bakakoma akamu, abo batabaza ni biriya bihangange bimushyigikiye, biriya bihangange bimukingiye ikibaba, nibyo abantu batabaza. Ni nayo mpamvu
abantu bakomeje kuko kwicwa urubozo, bakicwa nabi, bagashimutwa, bakagira bate, bakabura kirengera. Ariko ntagahora gahanze. Iriya ngoma ntabwo ariyo yonyine ikomeye cyane ku isi ibayeho. Mbese ibyo bita mpire y'abaroma. Abaroma bagize igihugu kinini cyane cyavaga hariya mu Butaliyani kikazamuka kikagera mu Budage, kikagera mu Bufaransa, kikagera muri za Esipanye, kikagera mu Bugereki, kikagera muri Afurika, muri za Misiri. Abaroma bagize igihugu kinini cyane ku isi icyo gihe, bavuga bati uwari umwami w'abami witwaga Kayizari, bati ni igihangange, ndetse bavuga ko ari n'Imana. Bavugaga ko urwo ruhugu rw'abaroma nta kintu gishobora kurutsinda, ariko urwo ruhugu rwarashwanyutse neza, rwarashwanyutse rurashira. Habayeho undi muntu w'igihangange mu Budage, Hitler yayoboye Ubudage mu gihe abantu bazi cyane ku izina ry'ubutegetsi bw'abanazi. Ayobora Ubudage, akora intambara mu Burayi bwose, bica abantu ibihumbi nka miliyoni nk'esheshatu, bica abantu benshi cyane mu Burayi. Ariko byagezeho ibyo by'abanazi birashira neza, baba akaraha kajya he, ndetse n'ibihanganye muri abo banazi barahigwa ku isi hirya no hino, bahirwa hasi no hejuru. Uwakwibeshyiraho ko ibya Kagame bizarangira neza yaba yibeshye pe. Ku buryo rero ibyo ariho akora, uko acura bufuni na buhoro abanyarwanda, nubwo abishyigikiwemo n'amahanga, ntibizahoraho. Kwibaza rero tutese abantu bamanika amaboko, bahebera urwaje, ntabwo ari byo. Dukwiye gukomeza gusobanurira abanyarwanda ko igihugu ari icyabo, ko kugira amahoro mu gihugu cyabo ni uburenganzira bwabo, ni n'inshingano yo guharanira amahoro mu gihugu cyabo. Iyo nshingano rero ni ibingibi tuvuga ko abantu bagomba guharanira amahoro mu gihugu, bakavuga, bakagaragaza ibibabaho, abantu bagashira ubwoba, abaturage bakabwira leta bati reka kuduhohotera, ndetse abaturage bakaba ari bo baharanira yuko bazasubirana ubwa burenganzira bwo kwishyiriraho ababayobora mu gihugu cyabo. Ibyo rero natwe dufite inshingano yo gukomeza kubyigisha abanyarwanda hirya no hino, kugira ngo abantu bashire ubwoba, bakureho ingoma y'igitugu, noneho hajyeho ubutegetsi abaturage bishyiriraho, ku buryo abaturage bazajya bitorera ababayobora. Ntabwo nshidikanya na gato ko ingoma ya FPR-DMI Kagame izavaho ikamera nk'akaraha kajya. Ntabwo irakomeye, kuko irakomeye, ivuga ko ifite imbaraga, irica igakiza, ikora icyo ishaka. Ariko si impamya ko ifite imbaraga ziruta imbaraga z'ingoma za cyami. Ingoma ya cyami Nyiginya mu Rwanda yari imaze imyaka nka magana ane, none ikaba yarayubatse ku buryo yari ifite n'ingengabitekerezo yubatse mu banyarwanda, babumvisha ko umwami ari nk'Imana, ari we utuma imvura igwa, ari we utuma ababyeyi babyara, ari we utuma amatungo yororoka, ari we utuma imyaka yera. Icyo kintu kiragenda kijya mu baturage batari bafite no gusobanukirwa kwinshi cyane, kibajyamo bakemera gutyo. Ariko muri 1959 abaturage bakoze revolution, bashyigikiye revolution, noneho muri 1961 baza gutora yuko ingoma ya cyami irangiye mu gihugu. Baratora ko ingoma ya cyami irangiye mu gihugu, ko ivuyeho ivaho. Ntabwo rero ubu butegetsi bwa FPR-DMI si impamya ko ari ubutegetsi buzagira igihe kinini cyane, buzaba bwarahitanye benshi mu banyarwanda, baracyahitana n'abandi, ariko buzarangira, noneho ababuri ku isonga bazabazwe ibyo bariho bakora ubu ngubu. Bazakomeza bahiga abantu. Ikibazo rero haravuga batari ko uwacisha make akaramuka agatera kabiri, ibyo byaba ari ubugwari. Ni byiza ko abantu bakomeza kotsa igitutu ubwo butegetsi, kuko igikomeye cyane ni uko abaturage bakanguka. Abaturage nibakanguka, ntawe uzica abaturage ngo babamare mu gihugu, igihugu kizabohoka
abanyarwanda basubirana ijambo mu gihugu cyabo, abanyarwanda bagira uburenganzira bungana mu gihugu cyabo, abanyarwanda bisanzure mu gihugu cyabo, ingoma y'igitugu bayisezerere. Nagira ngo rero Bwana Yozefu Ngarambe ngusubize ijambo, wari wambwiye ngo mvuge muri makeya nubwo naryohewe ngakomeza, nagira ngo ngusubize ijambo. Urakoze cyane. Urakoze cyane muvandimwe Sixbert, rwose aya magambo si wenyine yaryoheye, nanjye yanryoheye kandi sinshidikanya ko yanaryoheye inshuti zaradishakwe ziro zitwumva. Nakunze ukuntu wagiye mu mateka ugatanga ingero mu mateka. Burya ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu byubaka, ni ibintu birema umutima. Watanze abaroma bari abantu bakomeye cyane, ariko ingoma yarahangutse ku mugani w'abasoma bandika muri Bibiliya, ingoma yarasenyutse. Nakongeraho Empire Ottoman hariya muri Turukiya, wavuze yari empire nini cyane ikomeye, ndetse yari ifite n'ibihugu bikagera na hano mu Burayi. Iyi empire nayo yasenyutse, hasigaye iriya Turukiya yihandagaza gusa, ariko ubundi yari empire nini cyane. Wongeyeho Hitler n'abanazi, aho turi muri za myaka za 30-40, aho nabo barangiye nabi cyane. Wavuze Cyami y'inyiginya y'iwacu yari imaze imyaka magana niko bivugwa. Iyo Cyami y'inyiginya yarasenyutse muri 1959 muri revolution n'ibindi byakurikiyeho, ndetse yewe na Cyami nshya ya FPRDMI ntabwo irabasha kuvuga ko u Rwanda rutari repubulika. Nakongeraho ko Uburusi nabwo bwasenyutse, tubureba wari ejo bundi mu mpera za imyaka za 80, niba nibuka neza 89, yarasenyutse. Uburusi bwarasenyutse, nayo yari empire ikomeye, yari super puissance, cyari ikintu gikomeye cyane. Ubu hasigaye Uburusi, igihugu cy'Uburusi gikanyakanya, ariko ntabwo gifite imbaraga nk'izo bari bafite icyo gihe mu bihugu bitagira ingano. Watanze urugero rwa Gatanazi na ikiganiro cyanyuze kuri the real talk cya televiziyo kuri YouTube y'uwitwa Gatanazi, aho hari abavuga ngo diplomasi ngo barayitsinze. Iyo diplomasi ntabwo bayitsinze, ntavuga ngo yatsinze diplomasi, atsinze abanyarwanda, kuko atsinze inyungu y'abanyarwanda. Gutsinda abanyarwanda ugatsinda inyungu z'abanyarwanda ntabwo ari diplomasi, ntabwo utsinze. Ku buryo rero nk'uko wanabisobanuye, Paul Kagame kimwe n'abamubanjirije watanze amazina menshi, nabanejejwe mu byo bita diplomasi, banejejwe no kuba bampatswe n'umugabo, umuja ugezweho. Ibyo bintu rero ni ibintu tugomba kurwanya, cyane, dore ko bigenda bigaragara yuko nako ntawe ubiyobewe, ariko harimo ibihugu bigenda birwanya iyo mikorere y'abampatse ibihugu, barusarurira mu nduru nk'uko wagiye ubyerekana. Muri ibyo ngibyo twanashima Kenya, sinzi niba warayibonye, twashima ko Kenya ejo bundi rwose yagize gutya ikanga nyine leta ya Kenya ikavuga iti, ibwira Amerika iti ntitwemeye yuko muzajya muturuka hano muri Kenya mugiye ngo kurwanya Al-Shabaab muri za Somalia n'ahandi, ariko muturutse ku butaka bwacu muzajya muturuka ahandi. Bityo rero ntabwo abantu bose bakomeje kuba bampatswe n'umugabo bandumuja ugezweho nk'uko FPRDMI ibyishimiye ibyo yita diplomasi. Hari ibihugu nka Kenya ejo bundi byagaragaje yuko bitemera kuba bampatswe n'umugabo bandumuja ugezweho, ngo bateze akaga ibihugu byabo, bemerera abantu bampatswe ibihugu kuza bitwaje ngo kurwanya Al-Shabaab, bityo ngo bigarura ubutaka bwa Kenya babukoresha icyo bashaka. Mbese nk'uko Kagame we atashidikanyije mu kubikora. Hanavuga ari amasezerano mu kwa gatanu twamaganye, mu kwa gatanu, aho nyine abanyamerika baba abasirikare baba abasivile bemerewe gukora icyo bashaka mu Rwanda, u Rwanda rukaba nyine
ibyo bita diplomasi u Rwanda bararuhinduye igihugu cy'abacakara. Nshuti mwari muduteze amatwi, ndumva ngushimire Sixbert Musangamfura rwose kuba wavuze uti nta kwiheba na gatoya, intambara tugomba kuyikomeza, urugamba ruracyarabo kandi tuzarutsinda. Ngushimire rero, nibyo abanyarwanda benshi bari bakeneye kumva. Cyari ikiganiro Affaire Rusesabagina Kagame aragira ikirenge mu cya Kadafi, aho twerekanye ko gutoteza abatavuga rumwe n'ingoma ya FPR Kagame mu gihugu no hanze yacyo bitazabuza iyo ngoma mpotozi guhirima. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Sixbert Musangamfura. Nshuti mwari muduteze amatwi, turabashimiye ko mwakomeje kutwumva. Dutegereje namwe ibitekerezo byanyu, kandi urugamba rurakomeje nk'uko nyine nayabwiye. Ijoro ryiza rero aho bwije, aho bukeye naho mugire umurimo mwiza, mugire umusaruro mwiza, kandi mushikame